Barcelone, la Blaugrana yabuze amahitamo uretse gusiba izina Dani Alves mu mateka y'abanyabigwi bayo. Alves si umukinnyi ubonetse wese, ni umukinnyi mwiza Barça yagize, uhiga abandi muri ba myugariro bakina iburyo. 11 beza ibihe byose ba Barcelone, Alves ni umwe muri bo. Niba Messi ariwe mwiza ku 10 mu mateka ya Barça, Alves niwe mwiza kuri 2 mu mateka ya Barça. Ni urwo rwego. Dani Alves ufunzwe, Dani Alves ugerageza kwiyahura, Dani Alves utakibarizwa mu banyabigwi b'ikipe ya FC Barcelone. Nicyo utamenye, nicyo ukeneye kumenya kuri Dani Alves, umunyabrazil uvuka i Bahia, umugabo w'imyaka 40 wahindurwa amenyo. Kure wajyayo, kure kandi wavayo, gusa mbega ngo birihuta kuri Dani Alves, umunyabigwi wa FC Barcelone wayihaye byose mu mikino 408 yakiniye iki kigugu cy'i Catalonia. Inkuru y'urukundo ibabaje cyane, inkuru y'akaga n'amage, inshamake y'imibereho ya muntu, igisobanuro gitomoye cy'ubuzima bw'iraha ry'isi, amasomo y'igitabo cy'ubuzima bwa Dani Alves. Muri Barcelone iteka ryose Dani Alves yari umwana mu rugo, kugeza ubwo asambanyije ku mbaraga umugore w'imyaka 23, hari mu Kuboza mu mwaka 2022. Amahano yabereye mu bwiherero rusange bw'akabyiniro mu murwa wa Barcelone. Si muri Barcelone gusa Dani Alves w'imyaka 40 uyu munsi yanditse amateka meza, yanayanditse mu myambaro ya FC Seville, Juventus y'i Torino mu Butaliyani, Paris Saint-Germain y'i Paris mu Bufaransa, n'ikipe y'igihugu cyamwibarutse Brazil yakiniye imikino 126. Dani Alves uwaryoheye Barcelone mu kiragano cya Messi n'ubutatu butagatifu bwa Xavi, Iniesta na Busquets, yahawe amahirwe ya kabiri mu zabukuru ngo bitaga umwana w'ikipe, atandavurira ku izuba rimena nk'agahanga ryo mu misozi ya Bahia na Belo Horizonte muri Brazil. La Blaugrana ni umubyeyi Xavi Hernandez bakinanye akigirwa umutoza, yamuhamagaye kuri telefone ye bwite ngendanwa, amuha amasaziro meza akwiye abanyabigwi nyine, amahirwe y'inyongerera atabonwa na benshi. Dani Alves ntabwo byagenze neza, ariko mbega inkuru y'urukundo rw'umubyeyi n'umwana irangiye nabi. Alves yarakinnye nanone, gusa akanasohoka akareba aho abana bato b'i Tarragona basohokeye bambaye impenure za mpene barimbuke. Alves yaribagiwe, akurikira umukobwa mu bwiherero bw'abagore, amusambanya ku ngufu nk'uko dosiye ye ibivuga. Yagombaga kuba imyaka 9 y'igifungo. Inshuti zo muri Barcelone zaritambitse, Neymar na bagenzi be muri groupe ya WhatsApp baritambika igifungo cya Dani Alves kiragabanywa imyaka 4 n'amezi 6, niyo mike yashobokaga. Dani Alves umusitari kimenya bose ari mu buroko mu gihome kuva muri Mutarama ya 2023, ariko mbega ngo arananuka. Dani Alves yashizemo imisaya, yarahombanye. Iminsi yo kuryoshya nk'abandi banyabigwi ba ruhago yamubanye mike cyane. Dore uko abantu duteye rero, ntuzagire uveba iyo wabaye iciro ry'imigani nabo ba hafi baragutarama bakaguhindura urw'amenyo. Muri Brazil ahari ikibumbano cya Dani Alves hose, abaturage ubwabo abo nyine bamuririmbye disi mu minsi ye yeze, azamukana umupira ku ruhande rw'iburyo akeba pase z'imikororombya. Uyu munsi nibo barimo gutera amabuye ikibumbano cy'isura ya Dani Alves. Umwana w'umuntu aragukunda kugeza ubwo ugeze aho uhurira n'icyitwa ikibi. Abanyabrazil ntibifuza kugira ahantu na hamwe hagaragara isura ya Dani Alves, yabaye ikizira n'umwana warumbiye umuryango. I Catalogne Dani Alves yabasize ikinegu. Uyu ni umwe mu bitwaga abanyabigwi ba FC Barcelone, mu bakinnyi ibihumbi bayinyuzemo mu myaka irenga 100. Abo yita abanyabigwi bayo n'abakinnyi 102 gusa, 102 bonyine, kuva kuri Juan Gamper. Umunyabigwi wa mbere wa Barcelone wizihizwa kugeza ku mazina ya vuba banasangiye ikibuga: Leo Messi, Xavi Hernandez, Andres Iniesta, Gerard Pique, Jordi Alba. Abakinnyi 102 babaye 101. Dani Alves ntakiri umwe muri bo. Barcelone la Blaugrana yabuze amahitamo uretse gusiba izina Dani Alves mu mateka y'abanyabigwi bayo. Alves si umukinnyi ubonetse wese, ni umukinnyi mwiza Barça yagize, uhiga abandi muri ba myugariro bakina iburyo. 11 beza ibihe byose ba Barcelone, Alves ni umwe muri bo. Niba Messi ariwe mwiza ku 10 mu mateka ya Barça, Alves niwe mwiza kuri 2 mu mateka ya Barça. Ni urwo rwego. Kuva ageze muri Barcelone muri 2008, yarakubutse muri FC Seville, Alves yatwaye ibikombe bitandatu bya shampiyona, UEFA Champions League ubugira gatatu. Leo Messi wenyine niwe watwaranye na Barcelone ibikombe byinshi kurusha Dani Alves. Aho avuka Dani Alves i Bahia muri Brazil, afatwa nk'umuntu w'ingenzi kurusha abandi mu buzima bw'abatuye umujyi. Byageze aho bamwubakira ikibumbano cy'ishusho ye, bamwizihiza rwose kandi bamwizihirwa. Alves ari mu minsi y'umwijima ndetse icuraburindi, aricuza impamvu yabaye we. Nta n'umwe umutwaje itara, yewe n'abavukamo i Bahia. Ikibumbano bamwubakiye atakibasabye, ku bwende bwabo bakirituye. Sinkwifurije kuzigera umenya bakuzengurutse mu mwimerere wabo, kuko babona uri ahabi cya gihe nyine babona byarangiye, cya gihe baguhebye nk'utazagaruka ukundi. Aho hari muri gereza, Dani Alves ntiyiyibuka uwo stade zuzuye zakomeye amashyi, isi yose irimo kumukomera ku bw'irari ry'umwanya mutoya. Uyu mugabo w'imyaka 40 yagiye agerageza kwiyahura aho afungiye muri gereza. Alves arababaye, ntabyumva, uwagowe n'ubuzima. Ahari amagorwa aba asanzwe gusa. Uwigeze kwibwira ko akundwa n'isi yose afite iraha ryose mu biganza bye, ubanza igihome kiba kiri hafi y'ukuzimu. Alves ntahakana ko atasambanye, yarasambanye rwose. Ntanahakana ko atatamiye, gusa uwo yasambanyije niwe wenyine washoboraga kugira Dani Alves umwere, akavuga ko nibura basambanye. Ninde wundi kuri iyi si wakumvikana n'undi gukora bene ibyo, hejuru y'ahandi hose hashoboka, bikabera mu bwiherero bw'abagore? Urubanza rwabaye urucabana. Alves yigeze yemera guhatiriza umukobwa ubusambanyi, gusa nta ngingo n'imwe imurengera. Oya, oya, ntayo. Barça yamwanze, Brazil yamwanze, Dani Alves isi ya ruhago yamwanze, nawe ubwe yariyanze. Aratekereza ko ubwo yavukaga ahari ryari ikosa ryabaye, hagombaga kuvuka undi ahari mwiza kurushaho. Ngibyo ibitekerezo bihatiriza kwiyahura, simbikwifuriza. Uko inyandiko y'urukiko ibivuga, Alves ngo yafashe umukobwa mu bwiherero, amutera umutego, aramurambika. Ubwo Dani Alves yishimishaga, umukobwa yaramurwanyije ndetse avuza induru. Uyu mukobwa yavuze ko gufatwa ku ngufu kwamuteye igikomere gihoraho n'agahinda gakabije, ngo yewe n'ikikango igihe cyose arebanye n'umugabo amaso ku yandi, uyu mukobwa ahisha ye. Umwe mu bagore bari basohokanye n'uwafashwe ku ngufu avuga ko umukobwa yavuye mu bwiherero aboroga, ndetse ku rwego ntawashoboraga kumuhoza. Uko Alves yisobanuraga, yasaga n'uwishinja. Bwa mbere yavuze ko umushinja atigeze amumenya, yaramwihakanye, avuga ko umukobwa umurega ari ubwa mbere amubonye, mbese bataziranye. Hanyuma rero Alves nyuma aza kwemera ko amuzi, ngo gusa bahuriye muri koridoro y'ubwiherero, umwe akomeza inzira ze, mbese babisikana. Indi nshuro Dani Alves yireguye avuga ko yaryamanye n'umukobwa gusa ku bwumvikane, mbese nyine ngo yaramuhaye. Ingingo yashoboraga kurengera Dani Alves irasa n'itazigera ibaho mu rukiko, muri Barcelone, muri Brazil, mu itangazamakuru no mu mibereho ya muntu. Dani Alves cyaramuhamye. Alves ari mu buroko nahimana. Nitwa Lorenzo Christian Musangamfura, iyi ni Lorenzo Info.